reka nibaze ndibaza cyane iby'iyi minsi icyorezo cyaje mu isi yose kizana ubukana bwinshi isi namwe mwarabibonye rwose ni gisaga nka na coronavirus na utarayimenye n'umwana muto afite uko yizi ndibaza cyane iby'iyi minsi dore uko byadutse mwarabibonye sibanga na utabizi cyago cyaje gihera ruhande tubyumvisha amatwi yacu ngo iyi mahanga barugarijwe umunsi ku wundi twumvaga bafashwe n'iyo ndwara icyo cyago covid 19 nawe bitekerezeho wibaze cyane iby'iyi minsi ndacyavuga uko byaje nari mukuru rwose ndabizi reka byabaye amateka mureke mfate ikaramu yanjye nandike rwose narabibonye umwana nsabyara azabenye iby'icyo cyago cyaduteye cyiza gifite ubukana bwinshi nawe azamenye ibyabaye azabisoma byumve ndabizi ku wa 14 werurwa umwaka w'2020 hari hashize amezi atatu murabyumva sibanga rwose nawe urabyumva niba uzi neza amezi yacu agize umwaka mu kinyarwanda twari twinjiye mu mwaka twumvaga ko ari mwiza icyerekezo 2020 none ndibaza cyane iby'iyi minsi uyu mwaka waravuzwe cyane umunyarwanda ndetse n'umunyamahanga bari bagize ayo mahirwe yo gukandagira mu mwaka mushya bafite intego nyinshi imishinga myinshi akarusha kandi bagombaga kongera kwiga intego dore ko twari twageze mu mwaka twategerezanyije amatsiko ubwo nibwo tugiye kumva twumva inkuru ngo iyi mahanga hadutse icyorezo gitsemba kandi ngo nikibabarira cyogatsindwa twumvise gikomeza kurwanywa ariko kiranga kibera ibamba ubwo OMS umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima ku isi ihaguruka n'ingoga itanga amatangazo ati ku isi hose nyaboneka mwe kwirara turugarijwe batangira ubushakashatsi ngo bahangane na coronavirus ubwo uko iminsi yashiraga igihugu ku kindi abantu imbaga nyamwinshi niko badakoga n'icyo cyorezo cyogatsinze iminsi yakomeje kugenda hari hashize amezi atatu gusa tubyumva tukabisoma no kuri murandasi ni ntabwo twumvise ngo mu rwa gasabo coronavirus yahageze mbega inkuru mbwira tuzonga mu ijoro rimwe gusa ingamba zirakazwa kugira ngo abana b'u Rwanda batazabura ubuzima leta yacu iragahoraho yatubereye ijisho abanyeshuri ati nimutahe musanga ababyeyi kuko ku mashuri nta bwirinzi buhari iyi coronavirus ikwirakwira vuba kandi yandurira ahantu henshi hatandukanye ataho munyura hose mwirinde gukorana mu ntoki ati bana b'abanyarwanda mwibuke gukaraba intoki mukoresha amazi meza n'isabune mwambara ubupfukamunwa kandi mwirinde kubukorakora nimwikure mu mazuru cyangwa ku maso ati mureke duhangane na coronavirus kandi tuzayitsinda ati abacuruzi namwe mukoresha kandagira ukarabe ziba imbere y'imiryango yanyu aho mukorera ababagana mubibutse gukaraba bakoreshe n'isabune mwibuke gukoresha n'umuti wo mu ntoki wa wundi wica udukoko ati kandi buri wese asiga imete imwe hagati ya mugenzi we ahari hose haba muri gare cyangwa mu maduka n'ahandi hose ibi nitubikorera coronavirus tuzayihashya byihuse igihe cyarageze abanyarwanda bose bashyirwa muri guma mu rugo iyi gahunda yatonze benshi ariko barabishoboye kandi coronavirus yagenze amaguru make mu Rwanda no mu mahanga ubu imodoka ziragenda indege ziragenda amwe mu mahoteli arakora ibikorwa remezo byarakomeje ubucuruzi burakataje imirimo irakomeje ngo dukomeze iterambere uyu nanone nitwakwirara ngo twumve ko twatsinze umwanzi icyorezo kiracyahari nyamwe banyarwanda dukomeze guhashya no gukumira coronavirus itazaduca mu cyanzu ikadusubiza hasi ariko hamwe no kumvira inama tugirwa corona tuzayitsinda abana bazongera bagana amashuri imirimo yahagaze ikomeze umunyarwanda wese ahari hano mu Rwanda cyangwa imahanga akore ubukangurambaga dutsinde iki cyago umwanya w'umunyarwanda ndakazi nawe